Brown, nshuti bakunzi bacu, bakunzi b'inzu y'ibitabo, twongeye kubasuhuza kandi twishimiye kongera kubana namwe, tubashimira ko mukomeza kutwereka urukundo ndetse n'ibyishimo kubw'ibiganiro tubagezaho bibungura ubwenge kandi bihubaka. Tubasaba gukora subscribe batari bayikora kugira ngo ibiganiro tubagezaho bibagereho ku gihe. Uyu munsi twaguteguriye incamake y'igitabo cyitwa How Twin Friends and Friends People, cyanditswe na Dale Carnegie. Uyu ni umwanditsi w'ibitabo ukomeye, wanditse ibitabo byinshi. Mu Kinyarwanda icyo gitabo kiravuga ngo ni gute watsindira inshuti nyinshi cyangwa se wagira inshuti nyinshi kandi ni gute wahindura abantu. Uyu munsi turamanza turebe amwe mu mahame agaragara mu iki gitabo cyanditswe na Carnegie, Dale Carnegie, amwe mu mahame agaragara mu iki gitabo. Amahame agaragara mu iki gitabo twagerageje kuyashyira mu matsinda cyangwa se mu bice bigera kuri bine. Igice cya mbere cy'ayo mahame harimo iby'ibanze cyangwa se amayeri y'ibanze by'uburyo wafata abantu. Amahame y'ibanze by'uburyo wafata abantu. Icya mbere, ntugakritike cyangwa se ngo ucire abantu urubanza cyangwa se ngo ubijujutire. Ujye wirinda gukritika, guca imanza. Ihame rya kabiri, jya ushima by'ukuri bikuvuye ku mutima. Ikigushimishije ujye ukishimira kandi unashime bikuvuye ku mutima. Ihame rya gatatu, jya utera abandi bantu umwete wo gukora. Jya utera abandi umwete wo gukora. Igice cya kabiri dusangamo amahame atandatu y'uburyo watera abantu kugukunda. Amahame atandatu y'uburyo watera abantu kugukunda. Ihame rya mbere, ugomba guhinduka by'ukuri ushishikariye abandi bantu cyangwa se ukunze abandi bantu. Ugomba kwereka abandi ko ubakunze, kubiyumvamo by'ukuri ariko bitari uburyarya. Ihame rya kabiri, mwenyura, seka, mwenyura, ntugahorane iminkanyari mu gahanga. Ugomba guseka, ni gute umuntu azakunda umuntu udaseka? Ntago wagira inshuti mu gihe udaseka. Seka, sekera abandi, mwenyura. Ihame rya gatatu, ujye wibuka ko izina ry'umuntu ari bwo buryohe bw'uwo muntu, ariko bikarushaho kuba ingirakamaro iyo bibaye mu rurimi cyangwa se ijwi rigasohoka mu rurimi. Bitewe n'ibikorwa ukora, abantu bazajya bakwirahira bakuvuga. Ugomba kuzamura izina ryawe mu byiza kugira ngo abantu bagukunde, bajye bavuga izina ryawe bishimye. Ihame rya kane, ba uwumva, uwumva mwiza. Ujye utega amatwi, utegere amatwi abakugana, abakugisha inama, abagusaba ubufasha, ukabumva, ukabaha umwanya ukabumva. Ihame rya kane turabona ko ari ukumva, gutega amatwi. Ihame rya gatanu, ugomba kuvuga mu magambo abandi bumva, cyangwa se ugomba kuvuga ukoresheje amagambo ashimisha abandi, akurura abandi. Ntukoresha imvugo zikakaye cyangwa se zibabaza umutima. Ugomba gukoresha imvugo iryoheye amatwi. Ihame rya gatandatu naryo rya nyuma mu iki gice cya kabiri riragira riti, ugomba gutuma abandi bantu bumva ko ari ab'ingirakamaro kandi ukabikorana ukuri, ntube uca intege abandi. N'udashoboye ukamwereka ko ashoboye, ari uw'ingirakamaro, ukamwereka impamvu atageze ku byo yagombaga gukora neza, ukamufasha. Buri wese ukamuremamo icyizere. Ugomba kurema abandi icyizere, icyo gihe bizatuma bagukunda, bakubone ko uri uwo gufasha. Tugeze ku gice cya gatatu, dusangamo amahame y'uburyo watsindira abantu ku bitekerezo byawe, uburyo wabona abantu bagushyigikira mu bitekerezo byawe cyangwa se bagendana nawe mu myumvire yawe. Ihame rya mbere ravuga ngo uburyo bwonyine bwo kubona igitekerezo cy'ukuri ni ukukirinda. Ihame rya kabiri, ugomba kwerekana kubaha ibitekerezo by'abandi. Ntuzegere uvuga ngo ibyo uvuze si byo. Ugomba kwerekana ko wubashye ibitekerezo by'abandi. Ihame rya gatatu, nimba uri mu makosa ugomba kubyemera vuba kandi ugaca bugufi. Ntukajye impaka igihe bakweretse
ikosa wakoze ntukajye impaka, ahubwo ujye uca bugufi usabe imbabazi, ukosore byihuse. Ihame rya kane, tangira mu buryo bw'ubucuti. Ibyo ushaka kwemeza abandi bantu, erekana ubucuti, bizatuma n'ibyo ushaka kubabwira babyumva, kuko waberetse kuri mu rukundo cyangwa se ushaka kugera nawe ubucuti, ibitekerezo byawe abyumve byihuse. Ihame rya gatanu, tuma abantu bavuga ngo yego yego byihuse. Gerageza ukoresha uburyo bushoboka kugira ngo abantu bavuge ngo yego yego yego. Ihame rya gatandatu, reka abandi bantu nabo bagirane ibiganiro. Ugomba kureka abandi bantu nabo bakaganira, ntiwiharire ijambo, ntiwiharire umwanya, kuko baganira niko bagera ku bintu bikomeye. Ihame rya karindwi, reka n'abandi bantu nabo bumve ko igitekerezo ari icyawe. Igihe wabahaye ibitekerezo, wabasharinze ibyo ushaka kubabwira, reka nabo ibyo wababwiye babone ko ari ibyabo, ubahe ingero, ubereka uburyo igitekerezo wazanye kibagiraho impact, kihindura ubuzima bwabo, kibafitiye inyungu, nabo bakiyumvemo. Ntibumve ko ari ibitekerezo uje kubatura hejuru, ahubwo babone uburyo nabo bibafitiye akamaro. Ihame rya munani, koresha ubunyangamugayo bwo kubona ibintu mu buryo abandi bantu abo bantu bari kubona. Ntuzabe wo gushimaho cyangwa se wo guca hejuru ushimisha abantu bitari iby'ukuri. Ugomba kubereka ko ibitekerezo byabo wabyumvishe mu by'ukuri. Koresha ubunyangamugayo. Ihame rya cyenda, ugomba kwishimira no kujyana n'ibitekerezo by'abandi ndetse n'ugushaka kwabo. Ntuzabe wihugiraho gusa witekerezo gusa, ugomba no kumva ibitekerezo by'abo bantu, ukumva ibyo bashaka, ibyifuzo byabo, ukagendana nabyo. Ihame rya cumi, ugomba kugerageza uburyo ubwo ari bwose bwa motiva, bwatera umwete abantu. Ihame rya cumi, kuza igitekerezo cyawe ugishyiremo montaje, igitekerezo cyawe gikure, kigaragare mu buryo gifite imbaraga, ubereke inyungu, ubereke uburyo kizagera kuri byinshi, uburyo kikuze, uburyo kiremereye, ugihe imbaraga ku buryo cyinjira mu bantu gifite imbaraga. Ihame rya cumi na kabiri, senya ibicantege byose, challenges zose uzishyire hasi. Igice cya kane, dusangamo amahame atubwira ngo ube umuyobozi, menya uburyo ugomba guhindura abantu ariko hatabayeho gutukana cyangwa se guhangana. Ihame rya mbere, angira ushima kandi wemera mu by'ukuri ibyakozwe, nta guca ku ruhande, ugashimira, ugapointinga ku kintu cyagushimishe, cyakwempresiyonye, ugashima. Ihame rya kabiri, ukavuga ku makosa ya bamwe mu buryo butari direct, ku makosa y'abantu bamwe bakoze ukagira uburyo yavugaho ariko mu buryo butari direct, ukayigishaho mukayavugaho mu buryo bw'ingero, utavuze umuntu ngo runaka wakoze ibi n'ibi n'ibi, ahubwo ukabivuga mu buryo buciye ku ruhande ariko ukayarasaho gake, atari ukuvuza uvuga ngo runaka wowe wakoze ibi n'ibi n'ibi n'ibi, no, bivuge mu buryo bw'amarenga, mu buryo bw'ingero, mu buryo burenze direct. Vuga ku makosa yawe mbere yo kuvuga ku by'abandi. Ntuzigire nk'umuntu udakora amakosa, vuga abandi, manza umenye ngo ngiye nakoze ibi ngibi mbere yo kuvuga ngo aba ngaba bariya bakoze ibi. Ihame rya kane, aho gutanga amabwiriza cyangwa se amategeko, baza ibibazo. Si ibi ngibi dukoze gutya twabigera, si ibi ngibi murabona bitatanga umusaruro, si ibi ngibi murabona hari icyo bitwaye. Ihame rya gatanu, reka abantu baguhanga amaso, ntuzakanga abantu ngo bakwihishe bakurebe bumve bareba mu maguru. Reka abantu baguhanga amaso, bazaguhanga amaso bitewe n'ibyo uri kubabwira. Nimba uri kubatuka ntabwo bazakureba, nimba uri kubashinja amakosa ntabwo bazakureba, kandi burya iyo umuntu atakureba ntabwo yumva neza mesaje uri kumuha. Reka abantu baguhanga amaso. Ihame rya gatandatu, shima impinduka zose zabayeho, wagize guhinduka akantu kose ukamushimira, wagize icyo ahinduka uba ugomba kumushimira. Ihame rya karindwi, tanga uburyo bwiza cyangwa se erekana uburyo bwiza undi muntu yagakwiye kubamo cyangwa se uburyo yagera ku kindi kintu. Ihame rya munani, tera umwete, ngo umwete utera umwete, werekana uburyo amakosa byoroshye kuyakosora, ibyapfuye uburyo byakosorwa mu buryo bworoshye. Tera umwete uwacitse intege, umwereka uburyo agomba
kudacika intege burya akomba gukomeza akagerageza. Ihame rya cyenda, shimisha abantu mu gihe bari gukora ibyo basabye kugufasha cyangwa ibyo basabye gukora ibyo waberetse bakoreye muri mudu nziza. Baboneka ibyo bagiye gukora nta mvune zirimo, ahubwo bajye gukora bishimye bari muri mudu nziza ituma babasha gukora. Aya namwe mu mahame dukura mu iki gitabo cya Carnage cy'uburyo wagira inshuti n'uburyo wahindura abantu. Ubutaha tuzakomeza tureba incamake nyakuri y'iki gitabo. Turagusabye niba utari wakora subscribe, ukore subscribe kugira ngo utumize kubana nawe. Imana ibahe umugisha.